ngo abakobwa b'Isiyoni bafite ubwibone, bafite ubwibone. Niyo baririmba ntago baba bari kuririmba kugira ngo baramye Imana, bagira amajwi y'ubwibone. Nushaka kuzamuka uzazamura Imana, nushaka kwamamara uzamamaza Imana, nushaka kushyira kujya imbere uzashyira imbere Imana. Farawo yaratesetse n'ingabo ze n'amagare ye. Urabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amahoro y'Imana nabe muri mwebwe. Abakunzi b'ijambo ry'Imana, Imana nibaho umugisha. Abari hafi ndetse na kure, abakunzi b'umusaraba, inshuti z'ijambo ry'Imana, Imana ikomeze kubaho umugisha no kubishimira, kandi hamwe no kumva ijambo ry'Imana, Imana ijye ibashoboza no kuryumvira. Ibintu byose bizarangira, ariko ijambo ry'Imana ntago rizarangira. Amagambo y'abantu arashira, naho yaba ari umunyacyubahiro umeze gute, wasomye disikuru ikomeye kurusha iz'abandi, iyo arangiye arangirana n'ibye, ariko ijambo ry'Imana ntago rizarangira. Ijambo ry'Imana ni imbuto itabora, ijambo ry'Imana riraruhura, ijambo ry'Imana rirarema, ijambo ry'Imana ni inkota ikebera mujyi yombi, ijambo ry'Imana rirabohora, ijambo ry'Imana rirahumuriza, ijambo ry'Imana. Mureke mbabwire, nimba warigeze kubwirwa n'abantu ijambo ry'abantu, wabwiwe n'abantu, wabwiwe n'abagukunda, wabwiwe n'inshuti, hari amagambo menshi twagiye twumva, ayabadukunda, ayabatwitayeho n'ibintu byinshi. Ariko narinje kukubwira ngo ijambo ry'Imana ryonyine ni ryo jambo rya finale. Nimba ku buzima bwawe nta jambo ry'Imana riravugwa, ntiwihebe. Nimba amagambo uri kumva ari ay'abantu, nta jambo ry'Imana rirazamo, ntiwihebe. Ijambo ry'Imana, burya Imana iyo yavuze iba yavuze, kandi Imana iyo yakoze iba yakoze. Mujye mukunda ijambo ry'Imana rero. Ijambo ry'Imana riruhura abarushye, ijambo ry'Imana risubiza intege mu bugingo, ijambo ry'Imana rigukura mu rupfu rikagushyira mu buzima, ijambo ry'Imana rirabohora iyo umuntu aboshye, ijambo ry'Imana rishobora guhagarara mu cyuho cy'amagambo yose rikakuremera. Ijambo ry'Imana rirarema. Rero mujye murikunda, tugiye kureba muri Yesaya ibice byaho 3:16. Iri jambo shaka ko tuganira, mfite intego yo kuvuga ngo Imana yanga ubwibone kandi yanga n'agasuzuguro. Yesaya 3:16 haravuga ngo, kandi Uwiteka aravuga ati, abakobwa b'i Siyoni bafite ubwibone kandi bagenda bashinze amajosi barebana amaso y'ubuhehesi, bagenda bakimbagira bacinya inzogera. Nicyo kizatuma Uwiteka ateza abakobwa b'i Siyoni ibikoko mu bitwariro, agatwikurura ibiteye isoni byabo. Uwo munsi Uwiteka azabambura ubutega barimbana n'ibikubwe n'ibirezi n'imitako n'ibitare n'imishunzi n'imitamirizo n'imikufi yo ku maguru n'imyeko n'imikondo y'amadahano n'impigi n'impeta n'izindi mpeta zo ku mazuru, imyambaro yo ku mazuru n'imyambaro y'amabara myiza n'imyitero n'ibishura n'amasaho y'umurimbo n'indorerwamo n'igitare cyiza n'ibitambaro byo mu mitwe n'imyenda bitwikiriye. Maze mu cyimbo cy'ibihumura neza hazaba umunuko, mu cyimbo cy'umweko hazaba umugozi, ahabaga umusatsi utsigiye hazaba uruhara, mu cyimbo cyo kwambara ikoti ryiza bazakenyera ibigunira, ahari ubwiza hazaba inkovu, ingabo zawe zizicwa n'inkota, intwari zawe zizagwa mu ntambara, amarembo y'isi yo nazarira boroge, hazicara ku butaka hasigaye ubusa. Aya ni amagambo akomeye umukobwa w'i Siyoni wavugwaga. Ubundi umukobwa avuga itorero, umukobwa avuga itorero. Nagira ngo mbabwire ngo Imana yanga abantu bibona, Imana yanga bibone, yanga abanyagasuzuguro, yanga abantu bikakaza, yanga abantu bishyira hejuru, Imana irabyanga. Mureke mbabwire, niyo Imana yaguhaye ubwiza, sibyo, ikaba yaraguhaye amaso meza, ntago iba yarayaguhaye ngo ujye ugenda uyaterekera buri wese. Burya iba yarakugeneye uwo uzayaterekera. Ngo abakobwa b'i Siyoni bafite ubwibone. Kandi nimvuga abakobwa, ntuhite ubona abagore muri rusange, ntuhite ubona abakobwa muri rusange, ahubwo uhite ureba itorero ryo muri iyi minsi. Abo bakobwa bavugwa bashobora no kuba ari abagabo cyangwa abasore. Ni itorero nshaka kuvuga, rihagaze riti, abakobwa b'i Siyoni, abakirisitu, ureba abo musengana,
urebe iryo torero aho usengera nanjye ndareba aho usengera ngo abakobwa b'Isiyoni bafite ubwibone bafite ubwibone niyo baririmba ntago baba bari kuririmba kugira ngo baramye Imana bagira amajwi y'ubwibone bakagira kwantona mu bwibone bakagira guhimbaza hari mu bwibone bagira imyenda bambara iri mu bwibone bakagira ibintu byisi bisiga biri mu bwibone bakagira imitima yuzuye ubwibone kandi abo bakobwa ndi kubabwira n'abasore barimo kuko umukobwa umugore w'Isiyoni kandi Uwiteka avuga ati abakobwa b'Isiyoni bafite ubwibone kandi bashinze amajosi barebana amaso y'ubuhehese nge ndashaka kuvuga itorero muri rusange abakobwa b'Isiyoni bafite ubwibone barebana amaso y'ubuhehese ndashaka mvuge ku itorero ryo muri iyi minsi kandi ndashaka no kukubwira nguze kwita kuri aya magambo yo guhera kuri 24 ahavuga ngo mu kimbo kibihumura neza hazaba umunuko na magambo akomeye abakobwa b'Isiyoni bafite ubwibone ndashaka tuvuga itorero ryo muri iyi minsi itorero ryo mu minsi y'imperuka bafite ubwibone bafite ubwibone bagira indirimbo z'ubwibone bakagira amakorasi y'ubwibone bafite ivuga butumwa ryo kwibona bakagira ukuntu bahagarara ku ruhimbi ngo naba bishop bibona bafite ubwibone uzi ikintu bita kwibona nimvuga kwibona ntureba amaherena ntureba umusatsi oya hari n'umuntu wibona ageza ku birenge hari n'umuntu ubo mwibone kandi ataga ibitambaro hari n'umuntu wibona ari natirere nkanje kwibona aho kugira ngo icyubahiro cy'Imana kigaragarire muri wowe ahubwo ukaba ari wowe ushaka kugaragara bafite ubwibone bashaka guhimba indirimbo z'ubwibone ngo bajye baririmba babagaragaze nk'abemeje iteraniro hatari ukugira ngo izina ry'Imana riherejwe icyubahiro muri bo bafite inyigisho bategura z'ubwibone kugira ngo nibabwiriza batahe babakomeye mu mashyi bumva ko nyine babwirije ariko atari izina ry'Imana ari guhabwa icyubahiro bafite ukuntu bayoboye amatorero mu buryo bw'ubwibone Imana ntigaragare muri bo nk'abashumba bashumbye iby'Imana ahubwo bakaba ari bo bigaragaza bibona bafite ubwibone ngo bagenda bashinza amajosi mureke mbabwire ubundi umuntu w'umukirisitu ahantu hose ari abakwiye kugaragaza uwo ari we naho yaba ari muri anniversaire naho yaba yagiye mu bukwe naho yaba yagiye mu kirori runaka naho yaba ari gutambuka mu muhanda aho aba ari mu kazi abakwiye kugira ingendo ye abakwiye kuvuga imvugo ye ku buryo n'umupagano mubonye imbaraga ziri muri wowe zimukuru rutiri w'umubwiriza ariko abo dufite nabibone bagenda bashinze amajosi do hari inoza yavuze sinzi umuntu usobanura filime yavuze ngo ntago bikoraho ntago n'abantu batikoraho uzi ko butikoraho kandi uri umukobwa w'umukirisitu uzi kugenda utikoraho kandi uri umugabo wubaha Imana ukagenda utikoraho kandi uri umukobwa wubaha Imana ntimwikoraho mbese mwarahumuye no ntago ariko bimeze ngo bafite ubwibone bagenda bashinze amajosi bacimbagira bacinya inzogera uri kumva ari kumva ijambo ry'Imana ukuntu ryavuze ijambo rikomeye mureke nongere ndibasubiriremo iri jambo riteye ubwoba ngo bacinye inzogera ngo bambaye impigi ngo n'impeta zo ku mazuru ntako baba batagize ari kumva ngo ukuntu bizagenda nibagumana agasuzuguro nibagumana kwibona kwabo nibabigumana wababona aho baba bari muri protokole mu rusengero bafite kwibona bafite kwishyira hejuru atari ukugira ngo bubahe Imana atari ukugira ngo bayicire bugufi ngo hano kuri 20 ngo n'imitamirizo n'imikufi yo kumaguru n'imyeko n'imikondo y'amadahano ubundi bafite imirimbo y'inyuma cyokora ukuntu barimbisha inyuma yababawe ukuntu barimbisha inyuma yari ko barimbishaga umutima ukuntu bahora bagendana n'ibigezweho iyaba no mu mwuka bagendanaga n'iterambere ry'ijuru ukuntu umuntu agira akabazo k'akabuto kagahera akajya guhiga amavuta abadogiteri bose akabazenguruka akajya ahantu hose abamurangiye isabune y'amazi abamurangiye isabune ya hehe abamurangiye amavuta ameze gutye ahantu hose kugira ngo ibaze umuntu ugira akabuto agahere mu maso akarara adasinziriye yajya kwikubita bigishahuro
akabona gahero akumva yarira we noneho haza ka kabiri kumana ibi nibiki kuko yewe ibasi ariko kaba ufite inenge z'ibyaha kabura umusambanyi uri umunyamarari uri umunyamagambo ugambirira ntusohoze ntibigutere ubwoba ntibigutere ipfunwe ntibigutere kura rudasinziriye ahubwo ku mubiri wawe hazaho inkovu uti ndacahe niyi inkovu bishatse kuvuga ngo ugize ikibazo ijisho rikabyimba mu rusengero ntiwazanasubirayo cyangwa ukambara fimi ugize ikibazo nkaha mu gahanga kuko ho batahambika fimi wenda nkaho kuko ni gitenge kitahagera ntiwazasubira mu bantu kubera iyo nenge ariko kinjira yisamba ukinjira yo ukurama inda buri munsi ukinjira yo tena inda ukanazikuza ukajya mu rusengero uribandi warariye amafaranga y'abandi ukajya mu rusengero warateranyije abantu waratendetse abakobwa warirukanye umugore wawe ufite umugabo utaruwa usamba nijoro n'amanywa iyo nenge ntigutera ipfunwe ahubwo ukagira ipfunwe ngo ufite agaheri mu maso bafite ubwibone abakobwa b'isiyore bagenda bacimbagira bacinya inzogera impeta zo ku matwi n'izo ku mazuru ari kumva iri jambo ngo maze mu kimbo kibihumura neza hazaba umunuko aha niho ashaka ko dutinda nubwo bibona nubwo bikakaza nibatubaha imana aba bakobwa b'isiyone iri torero ry'uyu munsi mu kimbo kibihumura neza hari igihe hazaza umunuko hari umuntu mbona yapfuye nkavuga intu yarakwe gupfiyo ngenda mbere ye wareba uburebure bwe wareba ubugari bwe wareba ukwasa ukavuga nk'uyu yajyaga hewe imana yireba uyimusimbuza ariko tuzapfa nanjye nzapfa mu kimbo cy'ibihumura neza hazaba umunuko uzi ko ari igihe imana irambirwa ubwibone bw'abibone ikarambirwa agasuzuguro no kwishyira hejuru kw'abantu yarangize kamanura ibihano mukabekera shitani mu kimbo cy'ibihumura neza ngo hazaba umunuko maze mu kimbo cy'ibihumura neza hazaba umunuko maze mu kimbo cy'ibihumura neza hazaba umunuko mu kimbo cy'umweko hazaba umugozi mu kimbo cy'umweko hazaba umugozi ahabaga umusatsi utsibye ahabaga umusatsi utsibye umusatsi sha utsibye hari amasitire sha y'umusatsi ahabaga umusatsi utsibye hazaba uruhara mu kimbo cyo kwambara ikoti ryiza bazakenyera ibigunira ahari ubwiza hazaza inkovu ingabo zawe zizicwa n'inkota intwari zawe zizagwa mu ntambara amarembo y'isi yo nazarira boroge bazicara ku butaka hasigaye ubusa nje kubabwira yuko hari ibihembo by'abibone hari ibihembo by'abishyira hejuru b'abakirisitu hari ibihembo by'abikakaza hari ibihembo by'abashaka kugaragara ariko Imana itagaragariye muri bo hari ibihembo by'abashaka kwishyira hejuru Imana atari ishyizwe hejuru muri bo hari ibihembo by'abatamamaze ishimwe rya duhamagaye hari ibihembo by'abakozi b'Imana badashira Imana imbere bakaba ari bo bishyira imbere hari ibihembo by'abadashyira Imana hejuru ngo bayihe icyubahiro bakaba ari bo bashaka kugitahana hari ibihembo ahari umusatsi utsibye hazaba inkovu ahari umusatsi utsibye hazaba uruhara ahari ubwiza hazaza inkovu intwari uzawe zizagwa mu marembo azicara ku butaka hasigaye ubusa nkwifurije guhesha Imana icyubahiro ndashaka kubwira umukobwa usenga Imana icyubahiro cy'Imana nikigaragarire muri wowe ndashaka kubwira umuririmbyi uririmbira Imana ujye uririmba ariko icyubahiro cy'Imana kigaragarire muri wowe uri kuririmba ndashaka kuvubwira umuvugabutumwa ujye uvuga ubutumwa ariko icyubahiro cy'Imana kijye kiba muri wowe ndabwira umu bishop apotre na pasteur na ba bantu bose yamatitre ujye uhagarara ku ruhimbi ariko Imana ya Isiraheli icyubahiro cyayo kigaragare muri wowe mu rusengero aho musengera hariho hose icyubahiro cy'Imana kijye kibanza imbere Imana yanga agasuzuguro yanga kwibona yanga kwishyira hejuru yanga abantu bikakaza yanga abantu bayimura bakimika ibindi bintu Imana niyi yamamarire muri twe
abaririmbye tuyamamaze, abaririmba ku giti cyabo tuyamamaze, abavuga butumwa tuyamamaze, twamamaze ishimwe ryaduhamagaye niduhagarara imbere y'abantu bajye batubona mu Imana, kandi natwe tubahagaze imbere ntitukibone nk'Imana, ahubwo tujye twibona nk'abantu Imana igize gute irimo. Ubwibone Imana irabwanga. Mureke mbabwire, umugabo umwe witwaga Herode. Herode yasuzuguye Imana. Arika kaza yishyira hejuru bigera ku Mana biyigeraho. Hari igihe dukora ibintu Imana bikayigeraho iyo byayigeza ntago babyoroshye. Arika kaza yishyira hejuru Imana irababira avuga iti ndakwica ubundi inyo inyo ubanza zita iyo umuntu yapfuye inyo ubanza ziza mu muntu. Ari uko hashize iminsi itatu. Ariko Imana yaramwisha itahinduka inyo. Umva nkubwire. Inda yari yaragaburiye ihinduka inyo, zanzara ze ziva minyo, hose zita zijagata ko kanya ntihagira igufwa rigaragara. Abinyo. Kubera iki? Yari yarakaje Imana. Imana yango umuntu wishyira uzi Nebukadinezari. Nebukadinezari Imana yamuteye iteka. Ngwira mwamamaza imushyira hejuru hanyuma ngo akajya tumira abantu bari mu bikingi bye ngo akajya bereka igihugu ngiyo Babuloni yanjye hakabereka amazu yubatse hakabereka ibiki hibitabashwa ngewe Nebukadinezari hanyuma mu bintu byose yagiye avuga agenda avuga agenda avuga arinda soza atavuze mu Imana Imana irakarite Imana Imana ntago icyubahiro cyayo izagiha uwundi ntago icyubahiro cy'Imana izagiha ibishushanyo bibajijwe ntibishoboka mureke mbabwire ubundi Imana ubundi abagabo mu buryo busanzwe abagabo bagabo bakunda icyubahiro Imana rero yo ni umugabo urenze Imana ikunda icyubahiro umuntu wambura Imana icyubahiro Imana ushobora kugira ikintu ushobora gusambanika kubabarira ugakora iki kakubabarira ariko iyo ushatse kuyinyaga icyubahiro burya no kurimbura isi yayirimbura ariko icyubahiro cyayo kikagaragara niyo mpamvu urugo rutabamo icyubahiro cy'Imana ubuzima butarimo icyubahiro cy'Imana umucuruzi utacuruza ngo aha Imana icyubahiro ibya bihomba vuba Imana ibishaka ko ibintu byose tubamo icyubahiro cyayo kizamurwa umva ibintu byabaye kuri uwo mwami umwami Nebukadinezari ngo umwami arirata ataka igihugu cye avuga ibirimo ngewe icyavuze cyose ngewe icyavuze cyose ngewe Imana irarakara irirahirira avuga iti ndaje nkujyane kurisha mureke mbabwire yaramufashe ikora ku bwonko urumva imutera kwigira nk'inyamaswa imujyana mu ishyamba bibiri ivuga iki ngo yamaze imyaka irindwi yose arisha arya umwami cyakora muzi kubaho ku mwami ajya kurisha nk'inka ngwi byatsi ngwi inzara ze zirashokonkora biba birebire ibisatsi biragenda bigeririya ikora ku bwonko bw'abaturage arayoboye ngo baragenda bibagirwa ko ntibamenya ko badafite umwami ma umva Imana uko nari umuhanga bakajya bagira ngo umwami arahari ngwi imyaka irindwi ishize ari mu ishyamba niho Imana yamugaruye ubwenge yirebye abona ibyara byarashokonkoye yirebye abona igisatsi kiragira hano yirebye abone yaratunzwe n'ibyatsi nk'inka ngo iyo myaka arangije arararama ararama araramye aravuga ati uwiteka niwe mana guhera nona ibyo ntunza byose ni ibyawe reka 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 ya myaka irindwi ava mu ishyamba ariko yavuyemo yemeye ese uwo ko ari umwami wagiye kurisha nka wowe ko utayoboye n'umudugudu wowe kuri inyama gusa n'amaraso naho wakomera kutageza he Imana we wumva yanakujyana hehe mu myaka irindwi urumva utahita uhuhu kugapfa izina ry'Imana niryamamare muri twe mama Charlene navuga ntakagaragare ahubwo Imana ya Isiraheli igaragarira muri we nawe ujye ugaragaza ubwere bw'Imana ndashaka yuko ndashaka kubabwira ngo icyubahiro cy'Imana kijya kigaragara kandi izina ry'Imana rigiye rihabwa icyubahiro ku bwacu tujye gusenga Imana izina ry'Imana niryamamare Imana ikunda icyubahiro Imana ikunda icyubahiro kandi Imana ishaka ko abantu bose bayiha icyubahiro ndetse bakayiha n'agaciro Imana nishimwe cyane hari abagabo benshi Imana yagiye yemeza babwira iti nta soni Imana yanga agasuzuguro Imana yanga ubwibone
Imana yanga bikakaza. Imana ibishaka ko nuririmbira iteraniro rigafashwa. Uvuga ngo irijwe niwe wari impaye. Ibishaka ko nubwiriza hakihana beshi. Uri bavuga uti Imana ni wowe ubabwirije. Imana ibishaka ko nigwe icyubahiro. Ujye ukiyora cyose ukayigiha. Igafata ku cyayo gicye ikaguhereza. Nushaka kuzamuka uzazamura Imana. Nushaka kwamamara uzamamaza Imana. Nushaka kushyira kujya imbere uzashyira imbere Imana. Nushaka kurama uzubaha Imana. Nushaka ko ibintu byawe bigenda neza ugashaka ko akazi kawe kagenda neza uzabanze ushyire ukora akazi k'Imana neza. Nushaka ko umugisha uza mu rugo rwawe mu rugo rw'Imana ujye ubanze uhashyira umugisha. Ibintu byose wifuza Imana izabanze muri wowe izashyirwe hejuru muri wowe izamenyekane ku bwawe izashyirwe hejuru ku bwawe cyubahiro cyayo kizagaragare kubera wowe kuko ikintu cyose uzaha Imana izahindukira nawe kigushye. Ndifuza ko dusenga abantu mwari mukabije abantu murakabije nge ndo murakore sengera hano nakiri agakize. Uzi ko hari umuntu uvuga ngo afite aho asengera wamureba ugasanga nta namaraso ya Yesu yatarukiye kuzuru. Simpe nuko amaraso yakugera umubiri wose ariko biganza byawe ukabona nta maraso ariho ariko umutwe ukabona nta maraso simpe namaraso ukabona nta namaza hari. Ntabwo kuvuga ko dukijijwe bihagije ahubwo ibihagije ni imirimo myiza tugomba gukora kandi ntituyikorere mu rugo ahubwo naho tugenda hose bakabona ubwami bw'Imana ko buri muri twebwe. Imana iturengere tugiye gusenga Imana. Ntuzongere kwibona. Ntuzongere kwikakaza. Imana ibyangura urunuka. Abanyegiputa baribonye bibona ku Bisiraheli babagaraguza bababumbisha amatafari bakajya banga no kubagaburira bakabahozaho ikiboko. Imana yanga agasuzuguro no kwibona birirwa batuka Bisiraheli. Imana irarakarira babara. Imana uri bitangaza 10 ariko ikomeza kunangira Farao. Iravuga ati nzaguhora ubwibone bwawe wibona ku bana banjye. Reka mbabwire Farao yaratesetse n'ingabo ze n'amagare ye. Imana ibaroha mu nyanja. Imana yanga abibone yanga abanyagasuzuguro ngo icya ahari ahari ubwiza hazaza inkovu ahari umusatsi utsibye hazaza uruhara ahari ikoti ryiza bazambara ibigunira ngo bazicara ku butaka hasigaye ubusa. Kutubaha Imana biteza igihombo. Kutudashyira Imana hejuru biteza inyatsi. Mana ya Isaka na Yakobo turakubashye muri iki gitondo duhaza uburame kandi duhagira uburame mu kukumvira no kukubaha. Urinde buri wese ubwibone n'agasuzuguro byo mu mutima ibigaragara n'ibitagaragara. Sengeye umuntu wese wumvise iri jambo ngo rimugirire umumaro kandi senge umuntu wese wumvise iri jambo ngo rimuhindure. Senge umuntu wese wumvise iri jambo ngo rimuremere ubuzima n'ubugingo. Abantu bawe nibihano bababarire. Abantu bawe nibagusaba imbabazi bababarire. Abantu bawe nibagucira bugufu bababarire. Umuntu wese ukurikirana ubu butumwa bumugirira umumaro kandi bumuhindure. Ndagushimye Mana imbabazi zawe zigere ku batuye isi abaguye ndetse n'abataye inzira abatarakizwa n'abatarihana abafite ibyago n'amakuba bitandukanye. Ineza yawe igere kure ndetse na hafi kubari hafi ndetse na kure. Ntubanyureho ntubatambukeho wambaye icyubahiro no gukomera Mana kugira neza kwawe bigaragare mu maso yabo. Cyubahiro n'ikibi cya mu izina rya Yesu. Amen.